Muraho nongeye kubasuza mwese abakurikiranye BSTV tu mwese ndabashuje nizere ko mumeze neza. Njyewe ubasuza ni Bucyura Sylvester. Muri iyi video ngiye kukwereka uburyo wabona free internet cyangwa se megabyte z'ubuntu ukoresheje application. Ubu buryo burizewe kandi ni uburyo bukoreshwa n'abantu benshi cyane kuko nanjye iyi application niyo nkoresha. Murabizi muri iyi minsi kugira ngo umuntu abone amafaranga yo kugura internet cyangwa se megabyte ni ibintu biba bigoranye. Kugira ngo ubone amafaranga yo kugura megabyte urugero wenda reka tuvuge 300. Kugira ngo ugure megabyte za 300 nabwo zitari bumare iminota. Ibaze uguze megabyte za 300 kandi ukeneye no kugura amayinite y'ijana cyangwa se amayinite ya 200. Urumva amayinite ya 200 na megabyte za 300 amafaranga 500 ni amafaranga menshi cyane. Niyo mpamvu rero ukwiye kumenya uburyo wajya wihuhiramo ugakoresha free internet cyangwa se megabyte z'ubuntu noneho ya mafaranga wenda 200 cyangwa se 100 akaba ariyo wagura amayinite yo kuba wahamagara abantu. Gusa nizere ko wakoze subscribe nimba tugiye kubana muri iyi video. Kandi nimba utarakora subscribe kanda handitse subscribe muri iryo bara ry'umukara ukore no kunzogera kugira ngo ujye ubasha kubona video zose twa postinze kuri YouTube. Kandi byo nimba washoje kubikora likinga iyi video hanyuma uyisharinga abantu benshi kugira ngo nabo babashe kumenya ibyiza byo gukoresha free internet cyangwa se megabyte z'ubuntu. Tudatinze rero vaya ujye kuri Play Store cyangwa se App Store wowe bitewe n'ubwoko bwa telefone ukoresha. Njyewe telefone yanjye iri mu bwoko bwa Android niyo mpamvu ngiye kunyura kuri Play Store. Ndaza nkande rero kuri Play Store guca nimara ukana kuri Play Store ndinjira ahantu hameze guca mpite nkanda hano kuri search. Nze hano nandikemo amagambo agira ati zamu VPN. Ndaza nandikemo ngo zamu VPN guca. Hanyuma nze mpite nkanda hano kuri zamu VPN Freenet. Hanyuma murabona ko njyewe nakoze install iyi telefone iyi nako iyi application iri muri telefone yanjye. Uri kubibona dore ngiyi iri installed. Nawe rero uraza kuyikoraho hanyuma ukore install uyestare mu telefone yawe nimara kugeramo urahita uza uyisange mu application yawe dore ngiyi hano cyane cyane iraza ku mwanya wa nyuma bitewe nuko itangizwa n'inyuguti ya nyuma. Uraza rero uyikandeho guca numara uyikandaho numara kuyikandaho uraza gutegereza. Reka dutegereze. Sore reka manje fungure megabyte, kamanje fungure hano kuri megabyte. Kugira ngo noneho utangire tuyikoreshe. Hano rero turaza gutatuza dukande kuri yes, turaza gutatuza dukande noneho hano handitse Signal VP Server Singapore. Dore ngaha hano hambere uraza wakande guca. Numara kuhakanda uraza ukande hano kuri auto select server ukande guca. Numara kuhakanda uhituza ujye hano handitse ngo wifi and data uhakande guca. Numara kuhakanda rero uraza uhite ushaka ahantu hari u Rwanda. Uraza uhite ushaka ahantu hari u Rwanda Airtel Rwanda 2024 dial 2 gigabyte free. Dore hano uhite wakanda wakande urabona ko bise bijyamo. Aha rero nta kindi kintu ukora. Ubu tugiye gukanda hano kuri start. Mbere yo gukanda hano kuri start rero ngiye kubanza ngaruka inyuma gato ya mwereke ko SIM card ndi gukoresha na mayinite ariho na mega ziriho. Gusa mwibutsa ko kugira ngo iyi application uyidownloading cyangwa se uyikore install ijye muri telefone yawe nuko ibyo ngibyo ubikora ufite megabyte. Ariko iyo maje kuyigukora install yamaje kujya muri telefone yawe ushatse wahita uyihindura ugashyira ku yindi SIM card itariho megabyte cyangwa se itariho amayinite hanyuma noneho akaba ariyo ukoresha mu gihe urimo kuyestara neza muri telefone yawe. Deka njyewe ngaruka inyuma rero gatoya inze mbanze nkwereke ko na mega mfiteho na amayinite ari kuri SIM card ndi gukoresha.
Dore simukadi ndi gukoresha kamanze nkwerekano hejuru, dore simukadi ngiyi ni ya mbere. Ngira ngo uri kubibona. Noneho ndaza nje hano nandike akanyenyeri 131 urwego nkande kuri simukadi ya mbere. Hanyuma negereze. Urabona ko hano amanite mfiteho 0 nani yindi paka wenda ya internet iriho. Ngira ngo uri kubibona. Ndaza rero noneho nigarukiye kuri ya application yanjye nzenye kandeho. Ndaza nje kuri ya application yanjye nzenye kandeho dore ngiyi hano. Ndaza nyikoguye. Ndaza nyikandeho. Aha, hanyuma negereze. Negereze. Negerezeho gatoya. Negerezeho. Aha, hanyuma murabona ko bya bintu twasetinzemo auto select save hamwe na Airtel Rwanda murabona ko birimo. Ikintu rero turi bukore twata tuza dukanda hano kuri start guci. Dukande kuri start. Hanyuma tutegereze application yacu ibe connected. Turakanda kuri start. Murabona ariko turakanda aho dutegereze kuko iyo byakunze hano hejuru itaza akantu kagafunguzo. Noneho iribara ryacu rigatarisa n'ubururu navuga n'ubururu nuba ngo ritarisa nk'aha hasi hano murimo kureba ubwo navuga ko ari nk'icyatsi. Dore ubundi iyo byabaye iyo yatangiye gukora neza ibara riraza rigasa nk'iri ngiri ryahanga hano hasi uri kureba cyangwa se rigasa nk'iri ngiri muri iki kiziga hano hagati guke niko bisa. Aha reka dutegereze rero hanyuma ibanze ibe connected hanyuma turebe. Aha, hano rero turaza gutegereza noneho turebe kiribuze kuba connected. Murabona ko network ni nkeya ariko turagiye gutegerezaho gato turebe ko biribuze gukunda. Turategerezaho iribara ryacu ribanze rihinduke dise nkuko maje kukwereka. Aha, turategerezaho gatoya. Hano ugomba gutegereza kuko iyi application iribanze gatinda mukuntu. Ushatse ukimara gukanda kuri start ushatse wahita ubivamo ukijya mu zindi gahunda kuko iyo network azikunze tutangira kubona notification zo kuri YouTube cyangwa se kuma WhatsApp. Hano rero kadutegereze ibara ryacu ribanze rihinduke. Aha, urabona ko kagafunguzo kaje hara hejuru. Urabona ko kagafunguzo kaje hano hejuru dore ngaka hano. Urabona ko kagafunguzo gahise kaza hano hejuru. Ngira ngo uri kubibona na rwa ruziga ruhise ruhinduka nibyo nakwerekaga nkubwira. Dore na rwa ruziga ukuntu ruhise ruhinduka dore nguru ahangaha. Sore, dore rwa ruziga nakubwiraga dore nguru ahangaha urabona ukuntu ruhise rugira iki ruhise ruhinduka. Nuko rero ubu dushatse twajya kuri YouTube noneho tukareba ko gahunda zakunze cyangwa se byagenze neza. Hano turaza rero tujye kuri YouTube. Hano turaza tujye kuri YouTube hanyuma noneho turebe hanyuma turebe ko amavideo yacu ari buze kugaragara. Turaza kuri YouTube turebe ko amavideo yacu ari buze kugaragara. Turaza kuri YouTube tureka ama video yacu ari buze kugaragara. Yes, urabona ko rero application yacu yakoze. Ngira ngo uri kubibona. Urabona application yacu yakoze neza cyane. Thanks rero mukomeze kugwa neza ndabakunda. Gusa nugende nyamune kudakoze subscribe kuko gukora subscribe ni inkunga yawe ikomeye kuri njyewe. Thanks mukomeze kugubwa neza.